muzasanga abantu benshi abari mu tubari hakubitanya amacupa abarimo bataha ninjoro batemagara, ariko kuba twebwe turi imbere y'Imana turimo tuvuga kugira neza kw'Imana, aya ni amahirwe ageretse ku yandi. Ibi ni ibintu bidapfa kubonwa na buri wese, kuko buriya tubahaye ubuhamya nabwo tuzabutambutsa mu minsi iri imbere, mugatekereza ahantu Imana yagiye ikura abantu bayo kugeza aho bahagarara imbere yanyu barimo babwira isi yose kugira neza kw'Imana. Aya ni amahirwe twagiriwe adakunze kuboneka ahantu henshi, n'ubuntu Imana yatugiriye. Nimbere turi abana b'Imana, nidukorere Imana, tuyikorere mu kuri kandi tuyikorere no mu mwuka. Hanyuma Samweli akora umurimo w'Imana, ariko n'icyari kibabaje Samweli nuko ngo mu bice 8 by'igitabo cya Samweli Abisirayeli basanze Samweli, baravuga ati ngaho Samweli tubwire ko ducana tukabona hari Abasidoni, twanyura hano mu Bayebusi tukabona bafite umwami, twanyura mu Bati tukabona bafite umwami, twanyura he tukabona bafite umwami, ubundi habura iki udutoranyiriza umwami natwe tuyobore nk'ayandi mahanga. Samweli aravuga ngo biragatsindwa n'Uwiteka Imana ya Isiraheli yuko mugira umwami nk'ayandi mahanga, kuko Imana niwe mwami wabo. Iyo bakenaga basengaga Imana ikabahereza amanu, ikabaha ibyo kurya, bakena imyambaro bagasenga Imana ikabahereza ibyo kwambara. Abanzi babo babatera, Samweli akajya ku musozi agasenga Imana ikohereza urubura rukica abanzi babo. Nta mwami bagiraga, ariko Uwiteka Imana yari umwami wabarwaniraga ku rugamba. Ariko Abisirayeli noneho ngo barashaka kwibera nk'ayandi mahanga. Erega mwabarokore mwe birababaje, muri iyi minsi abantu benshi bifuje kwibera nk'abandi mahanga. Dore abari abadiyakoni babivuyemo, bishingiye utubari, barimo barishwa n'ibipipiri binywera inzoga, bifuje kwibera nk'abandi mahanga. Abari abaririmbyi imbere ya korona bakuyemo ubutambaro bakubisemo menshi, bakuyemo amakanzu bakubitemo amapantaro, bifuje kwibera nk'abandi mahanga. Abari abahanuzi tuzi bakomeye bose babivuyemo, baragiye barishingiye, abandi bagiye mu bintu runaka. Abantu bifuje kwibera nk'abandi mahanga. Uyu mwana ni mu mutungo kugira ngo muzaronke ubugingo. Bibiliya ivuga iki? Iravuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga uyu mwana wayo w'ikinege, ngo kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ngo ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Iravuga ngo kuko Imana itatumye umwana wayo gucira witeka abari mu isi, ahubwo ibyo Imana yabikoreye kugira ngo abari mu isi bakizwe nawe. Umuririmbyi w'149 aturirimbira ku rukundo rw'Imana, aravuga ngo nayo inyanja zose zaba nka wino, ijuru rikaba impapuro, ibyatsi bakabigira uducumu tw'abanditsi, ab'isi bose ubu ni miliyari 7 na miliyoni 700 ngo bakandikaho iby'urukundo rw'Imana. Ngo aravuga ngo ntabwo babimara, ngo ahubwo hakama inyanja arizo. Ageze ku gitero cyane aravuga ngo kandi ukwikunda umwana wayo nanjye niko inkunda nakwiriye. Aravuga ngo nari umugome nukwima Yesu ngo mbambirwe ku musaraba. Aravuga ngo mubo yacunguje ayo maraso. Nakubwiye ngo Imana itaragutabara buri wese akubonamo ubujiji, yakubonamo inzanga, yakubona kuzapfura imbwa, yakubona kuzapfa usaze, yakubona buri wese afite uko gufata. Mahoro y'Imana ku bakunzi bose b'ijambo Yes TV. Yitwa Gustave wa Nyirigira, ndi umupantekote, paruwasi sengeramo nkoreramo umurimo ni Nyaruhengeri, iterano rya Mugombwa. Ndagira ngo mbasangize amagambo y'Imana Imana yashyize ku mutima. Ndashaka ko dusoma muri Yohana, mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana, ibice 5 umurongo wa 12 niwe tuganiraho, kandi nawo umutwe w'icyigisho ufite umunsi wa none. Ni ijambo rivuga ngo ufite uwo mwana niwe ufite ubwo bugingo, naho udafite umwana w'Imana nta bugingo afite. Mwakire neza amagambo y'Imana. Ubundi iri jambo dusomye, uyu mwana Bibiliya itubwira ni umwana bita Yesu. Ubundi ubutumwa bwiza uko dufite ari bune, ubwanditswe na Matayo, ubwanditswe na Mariko, n'ubwanditswe na Luka, n'ubwanditswe na Yohana, hari ukuntu bagiye bagaragaza Yesu. Matayo yandika ubutumwa bwe yagaragaje Yesu nk'umwana wa Dawidi. Hanyuma Mariko yandika agaragaza Yesu nk'umugaragu w'abandi. Uwo bita Luka yandika ubutumwa bwe yagaragaje Yesu nk'umwana w'umuntu cyangwa umwana wa Adamu. Ariko Yohana yandika ubutumwa bwa Yesu agaragaza Yesu nk'umwana w'Imana ishobora byose. Ageze mu rwandiko rwe rwa gatatu izinzandiko rwita inzurukundo, arahamya avuga ngo ndetse ufite uyu mwana ni nawe ufite ubwo bugingo. Tugeze mu gitabo cye cyanyuma cyitwa Ibyahishuwe, marayika w'umwami Imana we atuganiriza uburyo ki Yesu ari intare y'umuryango wa Yuda, akaba n'igishitsi cya Dawidi. Uko nitujya mu bice 5 hari amagambo avuga ngo nuko mbonana yicaye kuri ya ntebe, igitabo mu kuboko kw'iburyo gifatanyishije ibimenyetso 7 by'ubushici. Hepfo ngo mbona marayika ubariza mu ijwi rirenga ati ninde ukwiriye kubumbura kiriya gitabo no kumena ibimenyetso 7 bigifatanyije? Ngo habura muntu n'umwe wabasha kubumbura icyo gitabo habe no kukireba. Ngo ariko ngo umwe muri baba marayika bakomeye aravuga ati wirira Yohana,
Yohana, dore intare y'umuryango wa Yuda n'igishyitsi cya Dawidi iranesheje, ngo abumbure icyo gitabo amenye ibimenyetso birindwi bigifatanyije. Kubera iyihe mpamvu? Kuko ari we watambwe kugira ngo acungurire Imana ab'imiryango yose n'indimi zose, kugira ngo tutazaba imbere y'Imana turiho umugayo. Imana itugirire neza. Bibiliya rero itubwira ko Yesu ari intare y'umuryango wa Yuda, akaba n'igishyitsi cya Dawidi. Ariko uyu Yuda akomoka he? Yuda akomoka mu bahungu 12 ba Yakobo. Yakobo umuriganya wabyawe na Isaka, Isaka wabyawe na Aburahamu, Aburahamu wabyawe na Tera, Tera wakomotse kwa Shemu. Niko igisekuru cy'abantu cyubakitse. Ubundi munyemerere gato subira inyuma mu mateka ya Bibiliya kugira ngo nze gushyikira umurongo naje gusoma muri Yohana. Imana itugirire neza. Ubundi Aburahamu ntabwo yari umwisiraheli, ahubwo abakomoka kuri Aburahamu nibo bisiraheli. Aburahamu ntabwo ari umuyuda, umwuzukuruza niwe wabyaye abayuda. Aburahamu ni sekuruza w'amahanga. Umunsi umwe Imana yamuhaye itegeko, ni mu bice 12 by'itangiriro, iramubwira ngo najye gutamba igitambo. Ageze nimugoroba ku kirengarenga, Aburahamu arasinzira. Amaze gusinzira igitambo kirononekara, ngo yumva ijwi rimubwira ngo nicyo gituma abana bagukomokaho bazamara imyaka 400 ari abaretwa. Iki kintu Imana yabwiye Aburahamu cyagombaga gushika. Nuko Aburahamu abyara Isaka, Isaka abyara Yakobo, Yakobo abyara 12. Muri 12 hari harimo Yuda, Yuda abyara Peresi na Zera kuri Tamari, Peresi abyara Esironi, Esironi abyara Ramu, Ramu abyara Aminadabu, Aminadabu abyara Nahasoni, Nahasoni abyara Salomoni, Salomoni abyara Bowazi, Bowazi abyara Obedi, Obedi abyara Yesayi, Yesayi abyara umwami Dawidi. Ngiyi impamvu Bibiliya itubwira ko Yesu ari intare y'umuryango wa Yuda, akaba n'igishyitsi cya Dawidi. Nuko umudugudu Yesu avukamo na Dawidi niwe avukamo, na bugingo n'uburiya mudugudu baracyawita umudugudu wa Dawidi. Imana itugirire neza cyane. Hanyuma iki kintu Imana rero yabwiye Aburahamu cyagombaga gushika. Abisirayeli bavuye i Kanani bagenda muri Egiputa bakurikiye Yosefu, murabyiruka. Bagezeyo batura ahantu bita i Gosheni. Imyaka 400 irangiye, Imana ihagurutsa Mose Midiyani, iramubwira tumva rero Mose, nibutse isezerano nahaye Isaka, nibuka iryo nahaye Yakobo, nibuka iryo nahaye Aburahamu. Nababwiye ko bazamara imyaka 400 mu gihugu cy'uburetwa, ariko nkazabakuzaho amaboko akomeye nkabajyana mu gihugu cy'i Kanani, kuko ndi Uwiteka Imana. Hanyuma Mose ahaguruka i Midiyani. Imana imubwira ngo siga Sorubukoweli, usiga umukumbi w'intama n'umugore wawe n'umwana we Gerishomu, ugenda ubwira umwami bita Farawo, umubwira ngo ndi harantumye, rekura umwana we w'imfura agenda ajye kumukorera. Hanyuma Mose akura Abisirayeli muri Egiputa, ntibyamworohera. Babinyuza mu butayu, bari bayobowe na Mose. Bagiye kwambuka Yorodani, Mose biba ngombwa yuko apfa. Yosuwa afata ingoma arayobora. Bageze mu gihugu cy'i Kanani, Yosuwa ayobora Abisirayeli, ariko ageze mu myaka 80. Imana iramubwira ati Yosuwa urashaje, kandi igihugu ntiwari bwagihindure. Iruhande rwawe hari Abasidoni, iruhande rwawe hari Abayebusi, hari Abatsi. Abisirayeli bagira ikibazo, baravuga ngo Yosuwa napfa ninde uzatuyobora? Bene data munkurikiranye, murimo mwumvira ijambo. Igihe cyose uyoboye, haba ari abayobozi b'amakorari, abayobozi b'ibyumba, abayobozi b'ibyiciro runaka, za minisiteri zose bagiye badushyiriraho, nagira ngo mubwire ko igihe uyoboye ntutureninga umuntu kugwa mu ntege. Umunsi wagiye umurimo w'Imana izagira ikibazo. Buriya Mose igihe yarayoboye Abisirayeli, yararimo atureninga umuntu bita Yosuwa. Niyo mpamvu Abisirayeli batigeze bagira ikibazo. Ariko Yosuwa yagiye ku ngoma agira inshingano nyinshi, ntiyatoza abamugwa mu ntege. Amaze gupfa yaragira ikibazo. Mwibuke ko yibagiwe no guha mwene se gakondo. Aramubwira Kaleba ati ariko Yosuwa, wibuke ko hari icyo Imana avuganye natwe turi Kadeshi Baruneya, yuko nzahabwa Horebu. None ni iki gituma ushaka kwibagirwa kuma icyo Imana avuganye nawe? Dore rero Yosuwa yagize inshingano nyinshi, ntiyatoza abamugwa mu ntege. Amaze gupfa Abisirayeli bagira ikibazo, baburu bayobora. Bari barageze kuri Yorodani. Imana irababwira ngo muzafate amabuye 12, nimuyageze i Kanani nzababwira icyo muzayakoresha. Yosuwa yari amaze gupfa, Abisirayeli bagira ikibazo, babura umuntu bayobora. Hakaba hari abasaza bazi amateka y'Imana yabo, bakicaza Abisirayeli bakababwira amateka y'Imana yabatabaye, Imana yabakuye muri Egiputa. Babasaza bamaze gupfa, abana bakomoka babura icyo babwira abana, batangira gukora ibyaha, batangira gusenga izindi mana. Imana ibibonye irababara. Nibwo handitswe iki gitabo cy'abacamanza. Iki gitabo cy'abacamanza nibwo Abaotsiniyeli baje, ba Debora baraza, ba Yefita baraza, ba Samusoni baraza. Kino cyari igihe Abisirayeli bari bararetse Imana, nta mwami bagiraga, nta muhanuzi bari bafite, bari barateye amategeko y'Imana, basigaye basenga ibigirwamana. Imana ikabateza ibyago. Imana yabona barize, yarira amarira yabo, igahagurutsa umucamanza akabarengera mu gihe gitoya. Igitabo cy'abacamanza ntabwo cyari cyarateganyije. Ni igihe Imana yabonaga ubwoko bwabo bukubiswe, ikaza rwose igahagurutsa nta mujinya, akagenda akaba umucamanza iminsi mikeya, ariko tena bagasubira mu byaha, bakongera bagakubikwa. Niko Abisirayeli bari babayeho.
Abisirayeli babaho muri ubuzima nta mana nta mwami, basigaye bakorera izo mana z'abanyamahanga. Nibwo Imana yahagurukije abagabo bita ba Samusoni. Samusoni yarazaga agakubita Abisirayeli agatsinda ababisha babo, ariko nawe yataha akajya kurara mu ndaro. Aba bantu ntabwo bari barigishije, ntabwo bari baratojwe kumenya Imana. Ngo uyu mugabo yari umucunguzi, yacunguriraga Imana abantu bayo, ariko tena ntabwo yari azi gukorana n'umucunguzi. Niyo mpamvu burya iyo utandukira amategeko y'Imana ukajya kure y'Imana, Imana iraguhana mu maboko y'abanzi bawe. Waba uri umukobwa mwiza ufite agaciro, nta musore wapfa kukuvugisha ibigambo byose yiboneye, ariko n'imbwa nazama ibobo zigatangira kukuboko kubera iki? Nta cyubahiro cy'Imana kikuriho. Niko Isirayeli yari ibaye. Ariko mu mpera z'imyaka y'ingoma y'abacamanza nibwo hagurutse umusaza bita Elimeleki n'umugore we bita Nawomi ngo basohokere Mowabu. Iki ni Isirayeli yari ifite inzara iteye ubwoba, bageze i Mowabu inzara irabica kubera kureka Imana. Hanyuma aba bahungu be babiri n'umusaza barapfuye, uyu mukecuru agarukana n'umukazana we bita Rusi. Inzara yari yarabishe n'igihe bari babayeho mu buzima bubi muri Petetere muri riske, baterwa n'abanzi babo. Mwibuka igihe cya ba Gidiyoni bagahinga ingano zikera, ariko abanzi bo bakaza gusarura abantu batahinze. Iki ni igihe bari babayeho mu gihe kiteye ubwo. Ariko mu mpera z'imyaka nibwo Imana yahagurukije umutambyi bita Eli. Akora umurimo w'ubutambyi, ariko icyari kibabaje Imana nuko abahungu ba Eli, Efuni na Finiyasi, bagomba gufasha se umurimo w'ubutambyi. Nibo bakoraga ibyaha mu rusengero, bagasambanyiriza abantu mu rusengero. Imana ibibonye irababara, nibwo guhagurutse umwana bita Samweli. Samweli wavutse kwande kwa Hana no kwa Elukana, muri ya minsi Penina yaramuzonze. Izo nkuru mwese murazizi. Samweli Imana iramukuza, imujyana i Shilo ku rusengero. Agezeyo Imana iramuhagurutsa, imuhereza Imana y'ubuhanuzi. Samweli akajya i Shilo guhanura, akazamuka i Rama niho yari atuye, agaca imanza z'Abisirayeli, akamanuka i Gilugali, akaza akajya i Misipa, akicaza abagabo b'Abisirayeli, akabigisha kubana n'Imana neza, akabaturisha, akabihanisha, bagasenga abagore b'abanyamahanga. Samweli akora umurimo w'Imana. Imana ibonye umurimo Samweli akoze, Imana iranezerwa. Barokore ndabifuriza kuba nka Samweli. Samweli yakoze umurimo w'Imana, agarura icyizere cy'abantu ku Mana. Samweli yajyaga i Rama niho yari atuye, agaca imanza z'Abisirayeli zitabera, akamanuka akajya i Misipa, akicaza abagabo bari bariyandurishije abagore b'abanyamahanga, akicara akabihanisha, bose bagasenga abo bagore. Ya konegisiyo n'Imana yari yarabuze irongera igaruka mu Bisirayeli. Y'abahanuzi batavugaga barongera baravuga, Imana irongera ibana n'Abisirayeli. Samweli akora umurimo ukomeye. Samweli nawe washinze ishuri ry'abahanuzi, ririya Eliya na Elisa bakoresheje bari abana b'abahanuzi, ni Samweli warishinze. Samweli agacubagana i Rama, akajya i Misipa, akajya i Gilugali, kugira ngo ashake ukuntu Abisirayeli bongera kubana n'Imana neza. Abisirayeli barongera babana n'Imana yabo neza, nk'uko nguko natwe tubayeho. N'ukuri buriya tubayeho neza. Muri iyi minsi mikuru muzasanga abantu benshi abari mu tubari hakubitanya amacupa, abarimo bataha nijoro batembagara, ariko kuba twebwe turi imbere y'Imana turimo tuvuga kugira neza kw'Imana, aya ni amahirwe ageretse ku yandi. Ibi ni ibintu bidapfa kubonwa na buri wese, kuko buriya tubahaye ubuhamya nabwo tuzabutambutsa mu minsi iri imbere, mugatekereza ahantu Imana yagiye ikura abantu bayo kugeza aho bahagarara imbere yanyu barimo babwira isi yose kugira neza kw'Imana. Aya ni amahirwe twagiriwe adakunze kuboneka ahantu henshi. Ni ubuntu Imana yatugiriye. Nimba rero turi abana b'Imana, nidukorere Imana, tuyikorere mu kuri kandi tuyikorere no mu mwuka. Hanyuma Samweli akora umurimo w'Imana, ariko n'icyari kibabaje Samweli nuko ngo mu bice 8 by'igitabo cya Samweli, Abisirayeli basanze Samweli, baravuga ati ngaho rero Samweli tubwire ko ducana tukabona hari Abasidoni, twanyura hano mu Bayebusi tukabona bafite umwami, twanyura mu Bati tukabona bafite umwami, twanyura he tukabona bafite umwami, ubundi habura iki udutoranyiriza umwami natwe tuyobore nk'ayandi mahanga. Samweli aravuga ngo biragatsindwa n'Uwiteka Imana ya Isirayeli yuko mugira umwami nk'ayandi mahanga, kuko Imana niwe mwami wabo. Iyo bakenaga basengaga Imana ikabahereza amanu, ikabaha ibyo kurya, bakena imyambaro bagasenga Imana ikabahereza ibyo kwambara. Abanzi babo babatera, Samweli akajya ku musozi agasenga Imana, ikohereza urubura rukica abanzi babo. Nta mwami bagiraga, ariko Uwiteka Imana yari umwami wabarwaniraga ku rugamba. Ariko Abisirayeli noneho ngo barashaka kwibera nk'ayandi mahanga. Erega mwabarokore mwe birababaje, muri iyi minsi abantu benshi bifuje kwibera nk'abandi mahanga. Dore abari abadiyakoni babivuyemo, bishingiye utubari, barimo barishwa n'ibipipiri binywera inzoga, bifuje kwibera nk'abandi mahanga. Abari abaririmbye imbere ya korona, bakuyemo ubutambaro bakubisemo menshi, bakuyemo amakanzu bakubitemo amapantaro, bifuje kwibera nk'abandi mahanga. Abari abahanuzi tuzi bakomeye, bose babivuyemo, baragiye barishingiye, abandi bagiye mu bintu runaka, abantu bifuje kwibera nk'abandi mahanga. Ariko nasomye ijambo rimbwira ngo iki? Rirambwira ngo umuntu wabyawe n'umwuka iteka azahora ari umwuka, ariko wabyawe n'umubiri
umubiri iteka azahora ari umubiri. Nimba turi abana b'Imana rero tugaragaza indangagaciro nk'iz'abana b'Imana. Nigeze nasoma inkuru mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Yohana, ni mu bice 14. Biravuga ngo Yesu yari yicaranye n'abigishwa be barimo basangira ifunguro rya Pasika. Hanyuma rero ngo ababwire iby'iherezo ry'urugendo bwe, ariko ngo arababwira ngo dore umwana w'umuntu akwiye kugambanirwa mu maboko y'abanyabyaha, azapfa ku munsi wa gatatu, azapfa ariko azuke ku munsi wa gatatu. Hanyuma ababwira yuko ari bugambanirwe n'umwe muri bo. Hanyuma ngo bita ngo Petero amubaza ati none se mwana ibyo ngibyo bishoboka bite? Yesu aramubwira ngo Petero ibyo mvuga ndabizi, nuwo uri bubone ndi burambura akaboko nkora ku meza tugahuriza hino umenye ko ari uri bungambanire. Yesu agira ngo atore umutsima rye amaboko yo ahita ahura na Yuda. Yuda aramubaza ati none se bivuze ko ari byo uri bukugambanire? Yesu aramubwira ngo wakabimenye se. Birayiravuga ngo barangije kurya azamuka ku musozi wa Elayono ajya gusenga. Agiye gusenga sengana umubabaro inshuro 3, ntabwo ndi bubitindeho. Ariko ngo ari mavayo niwe yabwiye abigishwa be 3 yari yajyanye, avuga ngo none ubu ngubu twagenda mukaryama magasinzira kuko uw'ingenzi ari bugufi. Yesu we yarebaga imibabaro yaragiye guhura nayo imbere, nubwo abigishwa be batigeze babishishurirwa. Ariko ngo akimara kwambuka Kidroni ageze ku gashyamba k'Getsemani, ngo niwe yahuye n'igitero cy'Abaroma cyari cyaje gufata Yesu kiyobowe na Yuda. Hanyuma Yuda yari yavuze ngo uwo ndi bwegere nkamusoma umenye ko ari we Yesu mumufata. Yuda agiye kumusoma, Yesu aramubwira ati none se Yuda ugambanishiriza umwana w'umuntu gute kumusoma? Biravuga ngo byahanuwe byaravuga ngo bazakubita umwungeri ngo hanyuma ngo intama zisandare cyangwa zitatana bagifata Yesu. Nta mwigishwa n'umwe wigeze ugaragara aho ngaho. Ariko ngo Petero warimo agenda ngo yibuka isezerano yari yahaye Yesu ngo yuko mu rupfu no muri gereza bari bujyanemo. Petero rero byamuteye kugaruka, araza kugira ngo arebe ni igiki kiri bube kuri Yesu. Bamujyana mu nteko y'Abaroma, Petero agenda asanga abantu biyicare barimo bota, arangije yicarana nabo. Barije baramureba atari ko wa mugabo turabona usa n'umwe mu bigishwa ba Yesu w'i Nazareti. Petero ati jewe tibarababeshye rwose uwo mugabo nta nubwo muzi. Anjye aravuga atariko naho baciriye umusirikare ruguru twakubonye kandi n'isura yawe twabonye ari wowe wabikoze. Petero ati pe aho hantu sinabonetse n'uwo mugabo simuzi. Haza uwa gatatu aravuga atariko nubwo wabihakana n'imivugire yawe n'imyambarire yawe yonyine n'imigendere yawe yonyine nta hantu wahera uhakana. Nimba rero turi abana b'Imana imivugire yacu nitandukanye n'iy'abanyamahanga, imigendere n'imyambarire bitandukanye n'iby'abanyamahanga. Nimba turi abana b'Imana nitugire indangagaciro nk'iz'abana b'Imana, Imana itugirire neza. Abisirayeli rero bifuza kwibera nk'ayandi mahanga. Samweli ajya gusenga Imana, asenze Imana iravuga ngo Samweli ntago ari wowe banze, ni njyewe Uwiteka Imana banga. Nimba bashaka umwami mubashakire ariko babwire kazababera umwami w'ikigusha. Nibwo bwa mbere babonye umwami bita Sawuli. Sawuli agukubitira Abisirayeli, afata abakobwa bajyana mu busha, afata abasore bajyana mu bikuyu, abashyiraho umusoro, arabahingisha bashyiraho umusoro ukakaye. Mu bice 16 by'igitabo cya mbere cya Samweli no uwo mugabo bita Samweli ari kurira Imana. Imana yamubwira ati ariko Samweli uzageza ryari kurira Sawuli nanze yuko aba umwami wa Isiraheli? Imana yamubwira ngo uzuza ihembe ryawe amavuta umanuka i Betelehemu mu rugo rw'umusaza bita Yesaya, kuko niho niboneye umwami umeze nk'uko umutima wanjye ugize gute, nk'uko umutima wanjye ushaka. Aragenda ahita yimika Dawidi. Dawidi aba umwami mwiza. Dawidi yakoze ibyiza byinshi ariko akora n'ibibi. Ariko ikintu Imana yakundiraga Dawidi yagiraga umutima uciye bugufi. Murokore birashoboka yuko wagwa mu cyaha. Bibiliya ngo nituvuga yuko ari nta byaha dukora ngo tuba twishuka ukuri kuba kutari muri twe. Pawulo yaravuze ngo twese twakoze ibyaha ntitwashyikira ubwiza bw'Imana. Umuririmbyi aravuga ngo ngerageza gukora ibyiza ngo ariko ibibi nkasanga byaranze imbere. Nta muntu n'umwe utakora icyaha Satani atatera ibi. Ariko nimba wanakoze icyaha jya wemera intege nkeya z'umutima wawe, ntukageze ku kirengarenga utariyunga n'Imana. Imana irabikunda cyane. Dawidi yaba yakoze icyaha akajya imbere y'Imana ari umwami, akivuruguta mu ivu, yarangiza akambara ibigunira, akarira ari umwami, akavuga ati Imana nakoze ibyaha, mbabarira rwose nacumuye, ushaka yuko nkizwa kandi mama ni umunyabyaha na data ni umunyabyaha nanjye ubwanjye navukiye mu cyaha, none ushaka ko nkizwa Mana nakizwa nte? Ubundi yo ndi imbere ubona ndi iki? Bajya ndi nk'umunyorogorwe, ko ndi nk'intumbi y'imbwa. Muri Zaburi ko nizo havuga. Hanyuma Imana ngo yareba umutima wa Dawidi, arimo abwira umwami Yesu ati mwami Yesu mbabarira nakoze icyaha, ubwiza bwawe ntibumveho, imbabazi zawe zimareho. Dawidi akarira akivuruguta hasi. Imana yareba umutima wa Dawidi ikamubwira ati Dawidi we nkunda umutima umenetse kurusha ibitambo n'amaturo bajya abantu. Nuko Imana ikunda umutima umenetse abantu. Dawidi aba umwami mwiza, ageze ahagira Imana umuhigo, aravuga ati Imana kubw'imbabazi zawe nyinshi
nzakubakira urusengero. Imana avuga ati mva Dawidi rero kunyubakira urusengero byari byiza, wari utekereje neza, ariko wamenye amaraso menshi, nibura reka umwana wawe bita Salomo azanyubakira urusengero. Hanyuma rero Imana ihita imuhereza isezerano, iramubwira ati mva Dawidi, ingoma yawe ntabwo izigera ihangwa kubera umutima umenetse ugaragaje imbere yanjye. Ni ukuri Imana ikunda umutima umenetse. Hanyuma Dawidi rero aba umwami mwiza, ariko Abayuda Imana yakundaga kubagora cyane. Nagira ngo mubwire ko burya umuntu Imana ikunda iramugora. Iyo Imana igukunda igusaba kuba mu buzima buremereye. Waba uri umugabo, Imana ikakubwira ngo va kuri matora yawe ugende umanuke hepfo mu mugano, hari abantu barimo basenga, abandi biryamiye kuri za matora zabo nta kibazo bafite. Wava wajya kurya, Imana ikakubwira ngo sigaho, abandi barimo birira inyama binywera amata. Waba uri umukobwa mwiza, wagera mu isoko ubonye agapantaro keza kari kuri size yawe, Imana ikakubwira ngo sigaho, ambara ibishipo birebire. Waba uri umusore wiyambariye poketi, Imana ikakubwira ngo ntabwo uri uwawe ngo wigenge, ikakubwira ngo zamura. Waba uri umukobwa uri musenga, usengera umugabo, abandi barishingiye byarakunze ingo zirakomeye, ariko we wajya kubitekereza ukumva Imana igutumyeho nta mujinya ngo genda umbwire uriya mukozi wawe ngo wibeshere ngaho nzakwica. Yatangira gupfuka amabazo atari ko se Mana none ibi ngibi ni ibiki, igahita imubwira ngo nuriya wiratanaga. Nagira ngo mubwire yuko atari uwawe. Umuntu Imana ikundira mugora, wajya kwibushyira imwe gusa inzara yakwishe, bagahita bagufata bakaguhondagura, ugahita ubikabarore mu barokore bose. Nyamara hari abibi imyaka 5, imyaka 10, imyaka 20 batari babafata. Umuntu Imana ikundira mugora ijya imusaba kuba mu buzima butandukanye n'ubwo abandi. Yigeze kubwira Abisiraheli iravuga ngo mukongeje uburakari bwanjye, none ndashaka kubashyiraho igihano. Ibwira Dawidi ati uhitemo, hitamo inkota, uhitemo inzara, uhitemo na mugiga. Dawidi arebye ibintu byose abona biraremereye. Amen. Abazimana atari ku Mana, urambwiye mpitemo inzara, urambwiye mpitemo umugiga, urambwiye mpitemo inkota. Arebye inzara abona izica abantu bapfe bitunatumye, arebye umugiga abona nta muzasigara wo kubara inkuru. Arangije Abazimana atari ku bundi wa Mana, iyo nkota umbwiye ninde uyifite? Imana iramubwira ngo ni marayika wawe. Dawidi ati tu, nimba ari marayika wawe uyifite, ndahitamo iyo nkota marayika wawe afite, kuko imbabazi zawe ndazizi. Naramuka yishe akareba umuborogo n'amarira y'Abisiraheli, ndabizi yuko wa Mana uhita ugira imbabazi. Marayika ngo arafashe inkota yera ku mudugudu wa mbere, aricara arimbura, arazamuka arica, ageze i Yerusalemu ku mbuga y'umugabo bita Orunani. Hamwe Aburahamu yatambiye igitambo kiremerwa, ngaya amarira y'Abisiraheli n'umuborogo. Imana irebye amarira y'Abisiraheli ibwira marayika ati marayika we sigaho, unamura icumu babarira ubwoko bwawe. Umuntu Imana ikunda iramugora. Dawidi rero umwami mwiza avaho hajya umwana bita Salomo. Ingoma z'Abisirayeli zose zagiye zikurikirana. Ngeze mu gitabo cy'umuhanuzi bita Malaki, negera kuri rya jambo twasomye. Malaki anura amagambo akomeye, aravuga ngo dore nzaboherereza umuhanuzi wanjye ari we Eliya, minsi mibi y'Uwiteka Imana iteye ubwo bitari yaza. Aravuga ngo we ni uzasanganya imitima y'abana n'iyabase, kugira ngo nazaza kurimbuza isi umuvumo. Nujya muri Bibiliya urasanga ariyo magambo asoza isezerano rya kera. Hanyuma hagati ya Malaki n'ubutumwa bwiza bwa mbere twabonye bwa Matayo haciyemo imyaka 400, bwitse imyaka yo guceceka kw'Imana, tuba tubonye inkuru nziza y'agakiza. Igice cya mbere cya Matayo batubwira igisekuru cya Yesu. Hepfo gatoya batubwira umwari wabyaye Emmanuel. Hanyuma mu bice bibiri batubwira iby'abanyabwenge bavuye iburasirazuba mu banyamahanga baje kuramya Yesu. Umurongo wa mbere ngo Yesu amaze kuvukira i Betelehemu mu gihugu Yesu amaze kuvukira i Betelehemu mu gihugu cy'Uyuda ku ngoma y'umwami Herode, ngo haza abanyabwenge baturutse iburasirazuba bagiye i Yerusalemu barabaza bati umwami w'Abayuda wavutse ari hehe? Ko twabonye inyenyeri ye turi iburasirazuba none tukaba tuje kumuramya. Umwami Herode abyumvise agarika umutima n'ab'i Yerusalemu bose, ateranya abatambyi bakuru n'abanditsi bose b'ubwo bwoko, ababaza ko Kristo azavukira hariho. Bati ni Betelehemu mu gihugu cy'Uyuda, niko byanditswe n'umuhanuzi ngo nawe Betelehemu mu gihugu cya Yuda n'ukuri n'uri muto mu midugudu ikomeye ya Yuda, kuko muri wari wazaturuka umutware uzaragira ubwoko bwanjye bw'Abisiraheli. Nubwo ngo Herode ahamagara abanyabwenge rwihishwa ngo abasobanuza neza igihe baboneye ya nyenyeri, ngo abatuma i Betelehemu ati nimugende musobanuze neza iby'uwo mwana, nimumubona muze mubimbwire nanjye njye kumuramya. Bamaze kumva umwami baragenda, bageze mu nzu basangamo umwana hamwe na nyina Mariya, barapfukama baramuramya, maze bahambura imitwaro yabo bamutura amaturo y'izahabu n'icyombe n'ishangi. Baburizwa n'Imana mu nzozi gusubira kwa Herode, ngo banyura iyindi nzira basubira iwabo. Ngiri rokoka rya Yesu ahungira muri Egiputa. Ijambo nashatse kubigisha ni ijambo rivuga ngo ufite uyu mwana ni nawe ufite ubwo bugingo. Ndabifuriza gutunga uyu mwana. Uyu mwana ni mu mutungo. Yesu umufite ntiwiba, Yesu umufite ntugira amagambo, Yesu umufite ntugira amatiko y'amanjwe, Yesu umufite ntunywa inzoga, Yesu umufite ntusambana, Yesu umufite ntiwinubira umurimo w'Imana. Kandi Imana niza gutwara umugeni, ntabwo izatwara umurokore, nizatwara umudive, nizatwara uwo muri Zayoni, nizatwara uwo muri Restoration Church, nizatwara umuyehova cyangwa umutampera cyangwa iki.
Imana izaza gutwara ufite uyu mwana, kuko ufite uyu mwana n'uwatandukanye n'icyaha. Mwakire neza amagambo y'Imana. Abaroma 18:1 hari amagambo ngo nuko rero abari muri Kristo Yesu abo ntateka bazagira gute? Bazacirwa. Ndabifuriza gutunga uyu mwana kugira ngo butazacirwaho iteka. Turi mu minsi mikuru ya Noheli. Noheli ntabwo twakagombye kuyizihiza kuri 25 gusa, ahubwo ni igihe buri muntu Yesu yakagombye kuvukira mu mutima wiwe, igihe yumva umutima wiwe utari gusabana n'Imana neza, icyo gihe umwana bari kure yawe. Ndabifuriza rero kongera gutunga uyu mwana, umutungo mu mibereho yanyu, mu mirimo yanyu ya buri munsi, mu mutungo mu buzima bwanyu bwa Kristo. Mu baririmbyi mu mutunge, mwe kuzamera nk'icyapa kiyobora abagenzi, nyamara mumeze nk'abantu bahetse umwana, ariko nyamara ari ingobyi gusa umwana yaragiye kera. Uyu mwana ni mu mutungo kugira ngo muzaronke ubugingo. Bibiliya ivuga iki? Iravuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga uyu mwana wayo w'ikinege, ngo kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ngo ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Iravuga ngo kuko Imana itatumye umwana wayo guciraho iteka abari mu isi, ahubwo ibyo Imana yabikoreye kugira ngo abari mu isi bakizwe nawe. Umuririmbyi w'149 aturimbira ku rukundo rw'Imana. Aravuga ngo nayo inyanja zose zaba nka wino, ijuru rikaba impapuro, ibyatsi bakabigira uducumuro tw'abanditsi, ab'isi bose ubu ni miliyari 7 na miliyoni 700 ngo bakandikaho iby'urukundo rw'Imana. Ngo aravuga ngo ntabwo babimara, ngo ahubwo hakama inyanja arizo. Ageze ku gitero cya nyuma aravuga ngo kandi ukwikunda umwana wayo nanjye niko inkunda nakwiriye. Aravuga ngo nari umugome nukwima Yesu ngo mbambirwe ku musaraba. Aravuga ngo mubo yacunguje ayo maraso. Aravuga ngo nzi neza yuko nanjye ndimo. Aravuga ngo nzajya ndirimba urwo rukundo ngo nindangiza ndukwize mu isi hose. Amen. Uyu mwana ni mu mutungo. Ndabifuriza gutunga uyu mwana. Umwana w'umutunge mu mibereho yawe. Kwagarira amagambo menshi, ariko reka Imana ifashe umuntu wese bakira amagambo kugira ngo ahere mu mutima we. Tugiye gusenga Imana. Turagushimiye uwera wa Isiraheli, tugushimiye kuri umukozi w'umuhanga, tugushimiye yuko uri Imana itugiriye ubuntu bwo kumva amagambo yawe. Nyiringa Imana y'amagambo twari tuyazi twese dusanzwe tuyasoma, ariko te n'igitangaje abaye mashasha mu matwi yacu. Ijambo ryawe rikomeye ritubwiye ngo iki? Iratubwira ngo ufite uyu mwana ni nawe ufite ubwo bugingo, ariko udafite uyu mwana w'Imana ubwo nta bugingo afite. Hereza umugisha imitima yose yakira amagambo Yesu yigeze abwira abafarisayo n'abanditsi n'abantu benshi bari bari kumwe nawe. Arabwanga aya magambo mbabwira, hari abantu benshi bifuje kuyumva ariko ntibayumva. Arabanga ibi bintu mbabwiriye aha, hari abantu bifuje kubumva ariko ntibabyumva. Ibyo Yesu yagenuraga abayuda cyari iki? Hari abantu uzi benshi bahanuye Yesu, abo bita ba Obadiya, abo bita ba Zefaniya, abo bita ba Zekariya, abo bita ba Malaki, abo bita ba Hoseya, bagiye bahanura umwami Yesu bakamuvuga, abo bita ba Yesaya bakamuvuga, ariko kubw'igihe cyabaga kitari cyagera bagapfa umwami Yesu atari yaza. Bumvaga Yesu bamufitiye amatsiko, bumvaga Yesu bamufitiye urukumbuzi, bamufitiye urukumbuzi rwo kumva amagambo ava mu kanwa ke, ariko kubw'igihe cyabaga kitari cyagera bagapfa umwami Yesu atari yaza. Bagera ikuzimu aho bita Shehome, ahantu Satani abohera abakiranutsi, ngo bakicara bakaganira, ngo bakabaza abantu bavuye mu isi nimba babonye uwo mugabo bita Yesu. Amashira y'ikinyoma bayahawe niho Yohana umubatiza, babageze arababwira ngo mwitinya, wa Yesu mwahanuye jewe namubonye, namubatirije kuri Yorodani, namubatirishije ibiganza byanjye, umwuka wera yamumanukiye, yaje mu ishusho isa n'iy'inuma, abwira Yesaya ati we Yesaya, wa Yesu wahanuye yuko ibirema bizahumuka mu miziga, ibirema bizagenda mu miziga w'umwuka. Aravuga ngo ubwo mukanya narifunzwe muri gereza, nohereje abigishwa babiri ababwira amagambo akomeye. Ubwo bari bagezeyo yasanze Yesu arimo ahumura impuri, ibirema birimo bigenda. Ubundi musaza atanze amakuru y'amashira y'ikinyoma ni umusaza bita Simiyoni, wari warahawe isezerano n'umwami Imana. Imana yamubwira ati Simiyoni, ntabwo uzapfa amaso hatabonye umukiza. Biranga ngo umusaza ageze mu zabukuru ajyanwa n'umwuka w'Imana mu rusengero, agezeho yakira abana bato b'impinja, ngo bamuhereze umwana bita Yesu, yuzura umwuka wera, agira ishirwa yuko ari Yesu, asenga isengesho ryiza. Aravuga ngo kubw'umutima w'imbabazi Imana ifite, icyo kizatuma umuseke dutambikira. Aravuga ngo nari narahawe isezerano n'umwami Imana yuko ntazapfa amaso yanjye atabonye umukiza, none Imana amaso yanjye abonye umucunguzi. Sezerera umugaragu wanjye agenda amahoro. Aya niyo magambo Yesu yabwiraga abayuda n'abafarisayo. Umusaza nawe ngageze ikuzimu, bamubaza amakuru y'umugabo bita Yesu, abwira Yesaya ngo nimutinye muhumure, wa Yesu wahanuye mu myaka 400. Uyu munsi Yesu yacitse. Abwira Zekariya ngo wa Yesu wahanuye mu bice 9:9, aravuga ngo umugabo azaza Yerusalemu ku cyana cy'indogobe. Aravuga ngo uwo Yesu yashitse, bamusanze mu rusengero n'abakiriya bari baje kumusengesha ndamusabira. Aravuga ngo nimuhumure tugiye gutabarwa.
hereza umugisha imitima yose yakiriye ijambo mu izina rya Yesu, amen. Hanyuma tuganira amagambo menshi. Ufite icyifuzo, igitekerezo, icyo wambaza, uramagara kuri 0782883122 0788883122. Shalom, Imana.